urakoze rwose umubwire ati twagata tuzayazane ati korode yahageze ajya ngo witwa korode ese ntabwo ari kunsigira nimero ya telefone na we ntacyo ntwazo ngeze hano haruguru ntari ase ko guherekeza oya nta kibazo yakamoto se yakamoto birimo gera aka nta bose yatanyirukana mama yima nta muntu kwibatugira ako nabo tisha kureba Naboth ariko yewe ariko nanjye rwose umugabo ndamuzengereje mbega umuturanyi we sha niwe uzi ko yaturanye nanjye ko ayi wewe hano simbigezayo pe ariko ubundi wamuhamagara uriya mutipe akaza akabigurira hano ko ntabyo njyana mu rugo mbega we none harayampagagasa none harayampa tu kanze muhamagare ariko uyu mugabo ndamuhombeje umva ko bavuga uwagira abaturanyi batatu nkanjye reka we ubona uzi ko afite umuturanyi koko kirwa kinyirarikaho ngo nkigurira inzoga kigira ngo ndagikunda yewe gasenyanga uyu mugabo nzamuzengereza mpaka nibwo azamenya ubundi bugiye ntabwo buriya aramenya ibikozi bye bimwe natabyirukana bizamuhomye ibikozi bye sha natabyirukana rwose nanabyirukana nazana n'undi yewe ndi umuturanyi mubi we yabonye waturana nawe ubwo rero katurutse kantaranye ngo kaje gutura inaha ibyo nzagakorera ibyo nzamukorera ngo nizabakira kandi mpamagaye kanyamabora azahita yikorera umuti anyihera amafaranga sha uriya mukire azajya arya nanjye ariki tu yega senyanga akanumva ahubwo akagatipe kutabahora nkwereke mpamagaye kanyamabora anyihera amafaranga uriya mukire azimuka ngewe azimuka ngo aratuye azimuka azagurisha igitaraganya azimuka agiye kasenya ngo yabonye umuturanyira mwihorere yabonye umuturanyi wanakisha ahubwo ibikozi bye ahubwo natabyirukana wewe n'uwo azazana ko ari uko agatipe ko bidaciyemo uriya azasha uriya azimuka tu ese maze kumuryangaye maze kumuryangaye reba bya bintu natwaye bimwe nagurishije ayiwe cara mugabo nawe ateye agahinda pe nta mbabazi nzamugirira halo kanyamaboro ndi hano ku imihino y'akazu k'amazi niho nicaye anshaka nanjye gushaka ariko bite byawe ngwino wansanga hamwe ku kazu k'amazi kuri cya giti cy'avoka nkwereke none ufite amafaranga se saa ngwino nsiga amafaranga njye kwinywera akantu ngwino
Sawa. Ndumva sinanavanda mutegereza hano ntihansanga bikura. Nyihera amafaranga. Umukengo araho bagengo yagiye mu bukwe. Cyacana kingezeyo. Ngako nawe wanditse mu ikayi. Nawe wanditse mu ikayi cyo gicucuze cyabona gakindusha ubwenge. Nawe wanditse korode we nawe ya. Cya gicucu. Ntawe kimeruka kera ntambaye ingofero. None nagiye niyomeranyije. Iri kote nabo cyari kizi. Iyi shati yonyine nagiye nashizeho. None kirataya kanakuzi. Ewe se ntabwo kinandema no mu maso ngo kimenye koko. Gicucu natuburiye amakesa amambere. Wa mutipanye numva yaje. Azanyira amafaranga wonde kajama boro nawe kwajiri boro abona kakagofero namuguri n'urwuma ndumva arimo ari kuvuga ashobora kuba yageze hano icyatipe ntabwo bimenyere ntambaye ingofero uragenda byamaranye ingofero ntabwo byari bindi iby'Imana ikora biradutanga nano bisaba urimo uraririmba mu biki se uzi n'ibintu wankoreye mwa arakomba mubuze ubundi ubu ngubu aba yagiye hera komba bikokina bimara kandi ko n'amandazi ya bose bana yariye nano naza nta n'umuntu uraza burebe kireka kano gahumbi kuva mu gitugu bose nawe naza ariko nta byatanje bivuze ko n'ubundi ibintu ari ibihigwa ari ibintu by'ibyo ni ibisangwa ahubwo reka ndindire abandi bakiriya baze se bimurikira bari kumubona nta Naboth nawe umuswitana namuhamagara ngo nuko byibura yabanatetse dore inzara ibinageze mu muntu ntabwo biba byoroshye gusa ariko iginaha bose komera mu bukwe ndabona wacuruze n'agafiriti ubuzanye aya ahubwo nagiye kureba n'intuza n'aya mirima yanjye mako kantu uzimo agafirimusi mbe agafirimusi ni iki cyaka izo narinyweye mu bukwe ndabona zareze ahubwo ndabona uyu munsi wakoze kabisa ntabwo kizi buno rero nubwo ni nacurujije haje umugabo bita korode na ibi byose ni byaramukobye ariko yatubwiye ngo uje kunika se guhamagaye kandi mubya ko mufite boro zira boro wamaye ejo ndarazikuye oya uzi ibintu byambaye ejo uzi ko bagiye guteza ibintu byanjye oya ariko mufite boro ibi byose turabona atari imana si ibijurano nabyo ntabwo ari ibijurano icyahari yamubwiye reka amatiku icyahari ibyo ngibyo uri kumbwira ngo ni ibintu wamaye ejo bundi nyirabyo yaraje asanga mu kazi kanjye aho nkorera urumva cyarahazi reka nkubwire iyi ngofero se nambaye wapi pani ingofero se ko ari gihe wayikugurishije ipiki se biri ego sawa amakesi wamaye niriya piki wari wabyibye ku mukire ngo niba wamwita ndinde sinzi ukuntu uwo mwana yambwiye ariko uwo mwana nawe ugiye nabonye afite amakuru kandi koko nawe nkibaza kutigeze ucuruza akabari none se reka nkubaze dore ubu nibi wasanga ubyiye oya reka nkubaze hari umuntu wagufashe icyo cyonyine nsubiza kufata niba barataye reka nkubwire sibyo niba baratangiye ku ibihuwa byarasohotse hanze nkabaho ahantu hose nyeka nyamaboro naguze ibintu kwa nyirabyo nibimugeraho nagazaza guta ko nukishinga amagambo y'abantu wa mugabo ugenda ugura na boro nanjye ukagura boro nanjye ibi nibo bijyanye ndimo ndagurisha yereka ndagenda narangura noneho nkahindukira nkaha nizere ko ibi ngibi nta ngaru nzongera guhura nayo ingaruzi ingahe nta kibazo ubuse ujya kurangura ukarangura fata zingahe eshatu ntugire ikibazo rwose ntugire ikibazo
ntukiri ikibazo watazinga sibisibi kambyizera ariko noneho wongere kumpenda dore sho mwana namenze ntago nguhenda angahereye icara ariko ikicara twumvikana yareka ngure ndeba mwana ndabangura muri babandi zimwe zibaza ariko se wowe fata imara aho ndangura ntabwo hakure nta muntu uragufata ngo nibi bigomba zarangije zikiri shyashya da iyo ni imari mwana ariko we nawe uri kanyamaboro ese ugura amaboro yavuye Nanjye ndagenda nkabisubiza niyo banyungura hose nyisenda bitanga. Ega mwana kanyamaboro abaye kanyamaboro. Yubonye iboro ni wabona na phone ntabuze nibibazo. Kumva. Wowe mari zose ndazigura nari. Kuba ntangaru rwose kabisa. Nkubita 30. Ngo wagize ute? Hoya ngo wagize ute? Je namukobye. Arambwira. Umva. Ntabwo mwakinisha amakesi yanjye. Runangiza ngo muki. Cyangwa wagiye ucuruza ushyira mu mifuko. Ntabwo ntawa do nukuri do boss do. Nukuri kwimana ntabwo nabikoze. Ahubwo yaje arambwira urumva. Ngo ninde? Korode wahe? Yitwa Korode ngo umuturanyi wawe. Yaje arambwira ngo nimwandike. Ndamwandika namuhaye. Yatwaye ibintu byangahe? Ko ndeba byashize. Twabaze gusanga ntabyunyereka yawe mwijana nanjye muki mwijana nayandi mu bihumbi kigwaki we usambye gazaya guha boss aho agira yambye gazaya uragira ngo amakesi muratwoye nawe kwita ubungubu siko cyangwa ni wabi oya nuko imana ngo bimeze bina baba we numva ibintu bizaba ngo ni ko ni Korode usibye kugusora abajugunya soka bozo soka ari nkawe ko kuretse ko nzajya curuza PS bivose se wenda unyereke era nahangari nkawe ubu nagena nkashira umuntu ucuruza boutique avuga atakira ndangura abona byarabaye gutya ariko bite byanga ese byarashaje kuzajya fundura nkagurisha kamwe niba kagura senyese nkakagurisha 400 cyangwa 300 nuko nanjye nkatura iryo jambo ariko reka uramangaye muri 2 uramangaye 8 wibara tone manze ndebe mbo 35 birindwi 10 ndagwa 15 yego umva nkubwiye gende yihuta mu bitaveni zanjye zihuse veni ntago yava eko komana ntago yava ndabona no rega mwana wireba muhana hasi anga wenda uretse kubeshya arimo nukuyangu nyibe nuyashakira mwa wireba rwose ibingibi kuri kubireba izinzanzarura no yangu nyibe mwana akamwereke nagukinishije nza kujugunyira ibyawe hagarara nza kujugunyira urukapu bose wambabaye uko vira mu rugo ese bose uranyirukana uyabona se umuntu uyabona kashobotse pe mana ese mana we niki nakoze cyatuma ibi bintu byose biva ntago umuti w'ibisubizo kuriya ntago aribyo bitanga igisubizo cya nyacyo ahubwo nanjye reka nzamwereka ko intambara zambara murangire ndabaziye ko bavuga ngo iki bayima banyisha banamenye ariko bagenge nanjye n'ubutura ndabazi Yeshu. 18 Yeshu.
uza wiruka abantu biruka baguhama baguha ubugambo ngo nugura nanjye mwishyura ko mwana ujye umbabarira ujye umereza imari zisenge ariko se ufite iki kibazo umereza imari zisenge kabisa rwose ko nta muntu wagukurikira ufite iki kibazo ko nta muntu wagukurikira we mbambara imbari zanjye mwereke go kubera ko andi nyafite kuri telefone nta kibazo kandi mwe ndahano ndasiguze gutega umumotari nta kibazo akira aya ngaya ni 8,000 ngiye gukorereza ikintu kuri fone iyo no 8,500 gikoreza ikintu kuri fone ndazibuze gutega umumotari ohereza rero gira buri abamotari bikigiye kugira ngo yavuba mbanza nyabone bikoma mbanza nyabone ohereza vu mbanza nyabone mbwira baruhanye 0,8 bitari zicuruza ibintu njye ndibaza umwaka wose n'ingemwe yaba data uri hehe Rese boss ubaye wari urimo kubura rero nandi gukubura ibyo mukoreye murabizi yego ni ngiye rwose uri mu biki nabarakaye boss ibi boss wabaye iki amafaranga ibihumbi byose mu ese boss uri kubimfita ngenda bizi sama chesi none muri rega boss ntabwo mbizi murambona uri kunziza kare ntabwo ari mukuru wawe uri kumwirukana narangije kumwirukana boss ntabwo ngiye byakunda narangije kumwirukana boss narangije kumwirukana uramwirukanye namwirukanye garuka urajya umaho ntabwo byakunda jewe tega amatwi ntabwo yafata botike yanjye ngo ayividure ngo arimo arakopa ngo niba ari korode niba ari ntabwo igihe ibyo ndakubwiye ngo amafaranga yanjye mugomba kuzayanyishyura kuko ntabwo njye narangura pineapple ndangure ikaziye ndangure buri kimwe cyose nsange amandazi bariye bishimishije ngo banditse mu ikayi muzayanyishyura komeza ukora akazi ukora muzayanyishyura icyo nzi ohereza sha amazina n'ubundi ni yayambe yakugezeho message numva bari nyine hari wayi boro buriya urumva reka ngende amafaranga ndabona ashiranye reka nje kuzana ndi mu Rwanda ko nabona izindi mari ni nkwapuro rukagira ikibazo oyaje nta kibazo kibino harigiye barabana babo kose ngewe ntukishinga ubugambo bw'abantu yewe wabona sawa nari umusore wawe sawa sawa bero ko ari ikibazo batangiye kuntahura se none haga boro ko numva atagiye kunyigarika kandi buriya makuru arayafite uyu mukire yazamfata ntazabigenza nte ariko se sinzamworohera na n'ubu ntabwo nzamworohera sha ndayarya ariko sha harayo nzarya amagame mw'abantu sha kanyabike ariko sha kangenda ariko sha harayo nzarya amagame